Ese ukundagira gute? Ibibazo birabaye mu itorero, ibibazo birabaye mu rugo, ariko wakwinjira amasengesho y'iminsi 7. Buriya umuntu iyo umurimo w'Imana umuntu atasenze ntabwo apfa kuwushobora. Niko nyarange karame. Niko nyara, urabona tumaze iminsi turi mu bibazo byaba izo mu itorero ndetse n'izo mu rugo. None jewe umutima wambwiye ngo ngende mare iminsi 7 ku musozi ni gusengera Imana ndetse n'urugo. None ndagusezeye, jewe ndagiye. Nawe wararushe ba kuti wosengera hano mu rugo mpaka ni ku musozi niho Imana iba se? Oya, isi y'Imana iba, isi iba gusa, ariko nakeneye kujya gusengera ahantu hihereye hatari urusaku, nsengere umurimo w'Imana. Wananiwe gusengera Zikiya, none hari amakuru mwumvishe hano hanze bavuga ngo yafunguye ikanisa iwe na bene wabo. Ibyo ni ibigeragezo byose bizotambuka, Imana izabikora. Ibi byose ni we wabiteye. Iyo usengera Zikiya ntaba yaciyemo ikanisa. Umva nyara, uzi impamvu amakanisa y'ubu atagitera imbere? Umuntu ari mu kugenda agafata umugabo w'umupagani udafite umuhamagaro akamusengera kubera ko ngo afite amafaranga menshi, ngo azaza atanga 10% ndetse atange n'isadaka. Ikindi uri mu gusangu umugabo akagenda agafata umugabo w'umupasiteri udafite umuhamagaro w'ubupasiteri akamusengera ngo kubera ko ari mwene wabo ngo atazamurwanya. Ariko reka nkubwire, buriya ufashe umugabo ugasengera umugabo udafite umuhamagaro, niyo mpamvu usanga amakanisa amwe y'abaradindindi atagitera imbere. Ariko reka dusenge Imana, Imana izabikora. Yewe twarasenze ntako tutagize, twararushe. Dore none biragusambukanye ngo kurigira umukristo uhambaye, ukuraruta abandi bose baza bazijya bakabasengera. Naho neza sheri. Naho neza kwandite. Amakuru. Niko ciga mu rugo se? Ash. Uzi ukuntu mbeshe? Ahubwo mu kanya baraje baguhamagare bakubaze. Nje bambaza. Nase babwiye ko tuje kubonana? Oya, sinababwiye ko tuje kubonana, nababwiye ko dufite gahunda ku ikanisa yo guhimbya indirimbo, ariko ko ari wowe tuza kuba turi kumwe. Sikumaze kuba kandi gakuze. Aha, okay. Waitress. Uko dukomeze tuvugane. Ampo, ngayo fata ushaka. Njewe bampe soda yonyine, naho yankopori banyemereye bayireke kuyibaga bayimpe nyitahane nzoja kuyorora. Karabaye, uzi ko uri umuturage. Inkoko yo mu kabari uraja kuyorora. Se hari ikibazo kondigite? Ha. Je bampe fanta. Okay. Dukomeze tuganire sheri. Sawa, nta kibazo, ariko njewe ke ndumva mfite ubwoba. Ufite ubwoba? Hano hantu nta bantu batubona. Hano humura manshi, umva hano hantu nta bantu bahazi. Umva ubundi hari impamvu yatumye nguhamagara kuri uyu munsi. Nari mfite ijambo ushaka kukubwira, nari maranye igihe ku mutima wanjye. Niyo mpamvu yatumye nguhamagara. Iriya jambo se kwandite? Mba sasa nkubwire, muri iriya korali yacu, muri iriya korali yacu niwe nkunda kurusha abandi bakobwa bose, ni ukuri kw'Imana. Kandi uku ni ukuri nkubwiye, nabuze amahoro, nabuze uko nakubwira ko ni ukuri kw'Imana. Kondigite uko ntumbeshe muri iriya korali bari abakobwa bose uko ninje gusa abonye ngo ni ukuri kw'Imana, ni ukuri ndagukunda, ni wowe nkunda pe. Uriya si Mugisha mpaye mbona ingosha sinkwifatiye urongera kandi umbeshe iki sinkwifatiye. Akosha isi ubundi uri kungenda aho muri quartier hose hari ideni ryawe ndimo. Mugi sinakubwiye? Narakubwiye sha Mugi, wabana abandi muza mugenda mubesha Imana izabahana. Nyambu niki waje gukora hano ukabona sinshitsi wanyu ngo mbibwire so ungaye usigara ujana n'abahungu mu hoteli. Mbabara ni ukuri ntubwire papa abimenyeye nyinshi. Sha ngaho rero reka ngende ariko ibyo murimo bizamenyekana. Mugi bye sinakubwiye. Waretse maji reka uko reka maji. Okura. Reba uwo muntu wakomanga aho ngaho. Papa ni wa mupasiteri w'umugande Semana. Wowe iki? Ari he? Ni uri aho ngaho. Mwumvise mpungire mu cyumba kandi nagera hano mumubwire ko nagiye hanze nibwo atazasubira kugaruka. Ariko ibi ni ibitangaza. Aho turahombye. Yingira se. Mwasize mucyabene. Sinabwide wangu mareno nyamwami wabana uriya abantu musabire yansangeri yenkorera ku cyaki nangamba musabire ndoze ari nono era nangamba genda kumpa yo sente ruvanya kumusabire da gwemba denonya data yagenda atariwo yagenda bweru ate si wakoduta banana yagenda ne sente zange iye mucyara we yayo yono nabunze njagala sente zange bawo yajja najja na wali nangamba musabire yali nono omwana simuwayiriza nangamba musabire agenda kupa sente zange kati njagala sente zange zenjagala. Ndarengana rwose aho mwavuga ndisengero nari impano wowe genda umukurikire uje kumushuziyo yagiye. Unagamba biki? Agambye je mwateseza mwena yete yariwo. Nze nyabo ngenzi naye nawe toyina musajja kuba yajja nani anegayira musabire naye simuyiseko. Ai dayo ni umwanye wamubonye aguciyeho nyabona ziki. Nze kangende n'ibyo ngamba sibitegera. Ariko noneho turahumiwe muri kino gitondo. Papa ntahageze kweri? Niko ba yagiye. Yagiye. Ariko papa ibi ni ibiki noneho? Bigeze aho abagande batwinjirana mu nzu kwishyuza ngo niho uba pasiteri. None se ko wahunze usize n'igikoma hano cahoze wahungiye iki kandi ari wowe wagiye kubimusaba? Si uko nyine mwana wanje. Baza baca umugani ngo uzumanika hagati wicaye waja ukamanura ugahaguruka. Twebwe twarakubwiye ngo reke tugume mu ikanisa ryacu uranga. None ibi ni ibikutangiye kutuzanira. Komeraga komera. Rata papa dufungure ryacu. Muzagenda mwenyine. Siko noneho ndagira gute? Fungura ikanisa. Ako wosubira kwa Seguku nanone. Bodi hano. Karibu. Muraho neza Samuel. Muraho. Amakuru mufite se hano? Ni meza. Yewe ugize neza kuza. Turakwishimiye. Ukuntu nari ngukumbuye Manzi. Asante cyane kabisa. Naje nari ngukumbuye pe. Tukwakiriza iki Manzi? Nta kibazo kabisa, muzane ka Mountain. Sawa. Yewe jewe mfite umwanya mutoya hano sintinda. None se ababyeyi bawe bari hehe? Yewe papa amaze iminsi mu masengesho, naho mama yagiye ku isoko. Sawa rero reka tuganire, nifuzaga ko tuganira akanya gatoya. Reka tubanze dusenge tubyereke Imana. Imana turagushimye, uri Imana igira neza. Turagushimye ubwo waturinze ndetse ukarinda n'aba twaje dusanga ari amahoro. Reka rero ubane natwe muri kino kiganiro tugiye kugirana nabo Mwami, mu izina rya Yesu, amen. Sasa rero ejo bundi nagize igitekerezo cyo gushaka, nsanga nta wundi muntu ngomba gushaka usibye wowe gusa. Ndangize ndavuga ati nzaza mbikubwire. Reka nkubaze Manzi, none se nta wundi mukobwa wari ufite mukundana? Oya kabisa, erega buriya nta mukristo uzitendeka. Twebwe ga dutandukanye n'abariya bamugisha. Jewe kabisa byose nobikora. Reka nsubire nkubaze Manzi, none twokora ubukwe cyangwa tuzabomboka? Ayiwe oya kabisa, jewe mbombora. Oya rwose icyo ngicyo ni icyaha kibi cyane, ntabwo nogikora. Twebwe tuzokora ubukwe, ababyeyi bacu badusabira umugisha ndetse n'abapasiteri. Sawa urakoze, reka ngende mbitekerezeho, nzagusubiza kandi mbwire n'ababyeyi, kuko nta kintu nakora ababyeyi banjye batagishigikiye. Nibagishigikira njyewe nzagusubiza. Yego kabisa, erega umwana mwiza w'umukristo nuwumvira ababyeyi ndetse akanabubaha. Ugende kabisa ubibabwire, ubwo uzampa igisubizo. Yego. Sawa rero reka ngende, ubwo tuzasubira. Yego. Ndabakiriye mu gitaramo, nimwegere Imana ibamugisha. Tugiye gutangira igitaramo cyacu, tumaze iminsi duhamagara ntabwo akadufasha, ariko natwe twigeragereze twinginge Imana. Reka bakire Opera atera akaririmbo turangiza dusenge. Dufite Imana yumva amasengesho, dufite Imana yumva amasengesho, iyo twizeye irakomeye, iyo twizeye irakomeye. Mana turagushima, turaguhimbaje, tukuzamura icubahiro kuko ukomeye kandi urahambaye wa Mana. Turagushima kuri aka kanya keza ubashe kuduha twabangana gutya, ubwo tugiye kumva ijambo ryawe wa Mana we, reka uduhe amatwi yo kuryumva, reka uvuga ntaba ari we ahubwo avugishwe nawe. Emera Data duhe kuryakira mu izina rya Yesu, amen. Twumve umuvugabutumwa wacu. Amen. Dushimiye Imana iduha akanya kugira ngo dutarame hano twese. Imana ishimwe. Rero tudatinze kubera ko umwanya ugiye, reka dusome ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cya Matayo 7 umurongo wa 15 no kuri 16. Reka dusome ijambo ry'Imana. Bibiliya iratubwiye ngo mwirinde abahanuzi b'ibinyoma baza aho muri basa n'intama, ariko imbere ari amasega ajyana. Muzabamenyera ku mbuto zabo. Mbese hari abasoroma imizabibu ku mugenge cyangwa imbuto z'umutini ku gitovu? Amen. Ijambo ry'Imana tugiye kuganira riratubwira hejuru yo kwirinda abahanuzi b'ibinyoma. Muri kino gihe abahanuzi b'ibinyoma babaye benshi, Benshi babikora kubwo kwishakira icubahiro cyangwa se kubw'inyungu zabo bashaka amafaranga. Ariko kandi nubwo bimeze gutyo, hariho abahanuzi b'ukuri. Hari abahanuzi b'ukuri bahanura iby'Imana yababwiye, bakavuga batagize icyo bakuraho cyangwa se bongeraho. Amen. Ijambo ry'Imana ritubwiye neza ngo tuzabamenyera ku mbuto zabo. Ni ukuri nje ntababeshe, ubushize igihe twahuriye hano kwa ba Nyampundu, mbona muhamagaye Murago, kandi Murago nzi ko azagenda ahabesha abantu. Noneho ikintu cyaje kuntangaza kurusha ibindi byose ni ukuntu yabwiye Nyampundu ngo azagende amusiga amavuta umubiri wose. Nyampundu nawe aremera. Ariko abakobwa twabaye gute? Umuntu wese azaza aza tubeshe natwe twemere koko? Mwagiye musoma ijambo ry'Imana mukamenya ukuri ko ijambo ry'Imana ariryo riza ritubwira ukuri. Amen. Rero mwebwe ndabinginga kugira ngo mumenye ubwenge, hanyuma musome ijambo ry'Imana. Nk'uko ijambo ry'Imana rimaze kutubwira ngo tuzabamenyera ku mbuto zabo. Ugiye kureba hano hanze hari abakobwa benshi bagiye bagwa mu mitego itandukanye nk'iyi ngiyi, barangiza bagatwara amada, ubuzima bwabo bukaba barabwishe. Ariko kandi nubwo mbabwiye gutyo, ntimukazaza muhunga abasenga. Abasenga bose ntabwo ariko bavuga ibinyoma, abenshi bavuga iby'Imana yabatumye. Rero mureke tumenye ubwenge, hanyuma dusome ijambo ry'Imana, tumenye ukuri uko ijambo ry'Imana ritubwira. Ni ijambo ry'Imana nari mfite ko tuganira muri uno mwanya. Imana ibahe. Arakoze cyane umuvugabutumwa wacu, ati mukubitire amashyi Imana ibahe ku ijambo duhaye. Kwihuta, reka Samwera adusengere dusoza. Yemwe mbere yuko tutarasenga, njyewe Murago wa munsi naramwemeye, none uwogira namba ziwe yazimpa akazaza kudusengera mu rugo. Data turagushimiye, turaguhimbaje kuri aka kanya wabanye natwe, tugiye gusoza turataje, kujane natwe muri byose. Turagushimiye, turaguhimbaje ko wabanye natwe muri aka kanya tugiye kugenda. Reka buri umwe wese ajyane nawe. Ishimwe n'ijya gukomera n'uko hano n'iteka ryose. Amen. Muraho neza, muraho neza wa. Muraho neza muzeski. Aho makuru y'imisi? Ni meza nkabandi. Uvuye noneho ko mpambo ntugenda kuzuba. Tuvuye mu masengesho twebwe nta kandi kazi tubwiye. Sibye gusenga gusa. Usarire nari maze iminsi mpanga ushaka. Ariko ndakubonye. Oya kabisa twavugana urambonye nta kibazo. Muri no minsi nagize igitekerezo cyo gutangira ikanisa. Ndangize ndavuga ngo nitubonana nzabikubwira. Mama zikinanye. Kera warifunguye? Oya sinarifungura ariko usarire. Nako mvuga ngo tuve mu ikanisa ry'abasinzira nitumara dufungura iryacu ry'abasita. Kuriya gabo uzadusuzugura bagira ngo nibo bagabo bonyine. Kurya abagabo bazavukana bakamenya. Namye nkubona kuva kera. Wowe watekereje igitekerezo cyo gufungura ikanisa ry'umuryango. Turagushigikiye. Ikibazo gusa ati tuzakora abakristo. Kamashi wabaye gute? Abakristo tidufite abandi tuvukana, natwe tuzogenda tubwire abasita bacu baze mu ikanisa ryacu badukurikiye. Icakabi tuzoza tureba umuntu wimukiye hano ukiri mushasha, tube tumutaye hamaguru, tumusansibirize tumubwiraze mu ikanisa ryacu hataragira abandi bamugeraho. Icagatatu tuzovuga ko dufite imishinga yigisha abana gusa ubugani cy'abantu basigaye bakurikira gusa, twama tubabwira tubabeshe numara urebe ko ikanisa ritazuzura. Sawa n'ubundi yaratwa twarasigaye inyuma cyane twe tutaza dukora bama dushira mu kiyumbe gusa. Aho noneho turifungure kivuka cunge. Uko nukuri, uko nukuri. Reka nkubwire ukuntu tuzogira. Jewe nzaba pasiteri mukuru, nawe uzaba pasiteri mutoya. Noneho dufate umugore wawe tumugire kina mama. Nitumara dufata abandi bantu bose bo mu muryango muri famille tubagire tubaheze ibiti, abandi bose tubatiriye inyuma, maze turebe ingene bazo tuzohangane nabo. Ikiyumbe cyari kinini kwirwa sirimba ivzuya gusa hari amazi bagitanga. None dufungura ikanisa tuba dukoresha igiterane nimara mpagarike no naho umwanya wo kwiyegereza vuga twegeze umushumba mukuru aziyegereza amateraniro uzoguruka n'umukinnyi wagegweza barondo iki ibyo waruvuze umugore wanje yize administration gusa no nuko izo bintu byose birarangira no ko dukora ikanisa noneho bariya basinzi duhangane nabo turebe. Nibaze bari abagabo. Nitwe twari tubafite. Abayumbi nitwe, abacuranzi. Nitwe twari dufite ikanisa. Aho. Ni naje bazanye bari abantu benshi bagiye baza. Gutya. Abo bose bazama bankurikira. Ntuzoro. Reka nkubwire. Uzobahanurire, uzuva kubabwira gusa ko amadosiye gusa yaciyemo. Maze urebe ukuntu ikanisa ari zuzuye. Ukubabwira ko amadosiye yayishwa na bene wabo. Bamara bakagira gutya. Bose bakaza. Ikindi tukababwira ko iyo mishinga izofasha abana batishoboye, abapfakazi n'abandi bantu bose. Gira urebe uburyo bisuka. Nuko wewe ndakwemera. Ngaho nariko nyihuta ariko nzoguhamagara twicare gato binonosore neza. Kabisa umunsi turama dukora inama y'abasita tuzane n'abaturanyi kuko haruvuze ibintu by'imishinga tubashiramo n'abapfakazi imfuvyi, abapfakazi n'abantu batishoboye. Nico abantu basigaye bakunda. Gira urebe turarikoze no kuri ngabahoro y'Imana. Yego urakoze wa.